Amakuru agezweho ku mirongo ya mbere y'urugamba kuri uyu wa mbere ku itariki ya 13 Werurwe 2023 aho M23 na FARDC bikomeje guhangana. Amakuru agezweho kuri iyi tariki ya 13 Werurwe 2023 nuko inkuru ikomeje kuba kimomo ikomeje kuzenguruka mu bitangazamakuru bitandukanye yateye benshi ubwoba ndetse n'abaturage bamwe na bamwe bakunze kuba bari inyuma ya President Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo nuko ba General Rumuri President wa FDLR yarusimbutse abamurinda 15 bakicwa nayo mu 2023 mu gitero simusiga ndetse operasiyo itazigera yibagirana aho nyine M23 yagabye igitero ku birindiro bya FDLR igahita yicamo 15 barinda General Rumuri bikaza nyine kutakirwa neza n'ingabo za FARDC ndetse na bamwe mu banyagihugu bashyigikiye President Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo aho rero Lieutenant Albert Nsabimana Ajida Tuteri n'abandi basirikare 13 aribo bahitanywe nyine n'igitero gikomeye umutwe wa M23 wagabye mu birindiro bikuru bya FDLR biri ibambu ndetse abenshi bagatangira guta icyizere ndetse banavuga ko bimwe mu byo FARDC ndetse na Tshisekedi bari bizeye ko FDLR ishobora kuzagira icyo ibafasha mu kurwanya no guhangana M23 cyahise kiyoyoka bakavuga ko nyine igisirikare cyabo kirangwa no kunywa amatabi ndetse kunywa amayoga rimwe na rimwe inzu z'abaturage ziri gusenywa n'ibitero by'indege za kajugujugu bazi ngo bari kurasa kuri M23 ibyo byose bikagenda bikoranira kuri Tshisekedi ndetse na bamwe mu bayobozi b'igisirikare bakavuga ko noneho uruganda rugenda ruba ugaterera nzamba kanyina wa nzamba bigaragara ko rushobora kuzarwanwa ariko ntirutsindwe dore ko nyine aya makuru yo kukuba FDLR yagabweho igitero gikomeye kidasanzwe ndetse gishobora kuba cyahitanye benshi byatangajwe na bamwe mu bakuru ba sosiyete sivile ikorera mu gace ka groupement ya Bambu teritwari ya Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru mu kiganiro bagiranye n'ikinyamakuru gikomeye ku itariki ya 12 Werurwe 2023 aribyo byemeje neza aya makuru. Yego tukiri aho hari bimwe nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga bamwe nkagira ngo ni ugutebya cyangwa se urwenya batera aho bagiye bagira bati ngo babyiboneye n'amaso ku maso bavuga ko barwanywe FDLR barokotse igitero ngo babashe guhungisha uyu mujenerali Rumuri bamuhetse mu ngobyi y'abarwayi. Ibyo byaba byaragenze uko nguko cyangwa n'amakabya nkuru amakuru abagiraho avuga gute? Oya samakabya nkuru kuko ibi biratangazwa na bemwe mu bayobozi ba societe civile uko nari maze kubigarukaho bo ubagabo birebiraga ibiri kuba ndetse bamaze kumenya iby'igitero cya FDLR nyine yagabweho na M23 aho byavugwaga ko nyine General Yamuremye Gaston uzwi nka Byiringiro Victoire Rumuri ari nawe nyine uyoboye akaba ari nawe nyine muyobozi wa FDLR president wa FDLR ngo yagabwe igitero rero n'abarwanyi ba M23 ku munsi wa 10 kuwa 10 Werurwe 2023 mu rukerera rwo mu gitondo mu gace ka Birindure hagapfa abarwanyi nyine ba FDLR bagera kuri 15 ariko mu buryo bwo guhungisha uyu mugabo ndetse na bamwe mu bari bashinzwe presidansi ye ya FDLR ngo bagatwarwa mu ngobyi ari uburyo bwo kugira ngo bagende bavuga ko ari umurwayi bajyanye kwa muganga kugira ngo barebe ko bahungisha uyu Rumuri nyine umuyobozi wa FDLR ari nabyo byemejwe n'abaturage babirebaga ku manywa y'ihangu ndetse na sosiyete sivile mu bari bahuruye bari kumva urusaku rw'amasasu ndetse n'imirwano ingumi ku ngumi byari biguhuza M23 ndetse na FDLR bikarangira nyine bashatse ko bahungisha uyu perezida Rumuri ariko nanone andi makuru akavuga ko nubwo bwose bamuhungishije n'aho aherereye bishoboka ko agapfungurutswe ndetse
agosto kugaburwa injuru ingabo za M23 ngo kuko nubundi byanga byakunda nakishikiriza M23 ku buryo bwo kuba azamuye amaboko ndetse yemeye ko yatsinzwe ingabo ze zatsinzwe ngo bishobora kuba byashyira ubuzima bwe mu kaga ndetse bikaba byanatuma ashobora kwicwa ku buryo ubudasanzwe ndetse ku buryo butunguranye yego birumvikana ni ibyago bikomeje kugaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nibyatunguye benshi nyuma yuko ku itariki ya 7 Werurwe 2023 M23 reso itangaza ivuga ko yemeye guhagarika imirwano ariko bikaba byaragaragaye ko imirwano itagaza ahubwo ko ari bwo yarushije guhindura isura abaturage kuri ubu iyi ngingo bayivugaho iki yuko imirwano itagaza urebye abaturage muri rusange icyo bavuga nta kindi cyane cyane bakomeje kugirwaho ingaruka n'iyi migendekere y'intambara ndetse bakagirwa bamwe bakabura abaturage cyangwa se bakabura abari bagize imiryango yabo bo baravuga ko president Antoine Felix Tshisekedi yagakwiriye kwemera ibiganiro ndetse kandi bakemera ubusabe bwa M23 ndetse n'itangazo yashyize ahagaragara rigatangira kubahwa no kubahirizwa n'imiryango mpuzamahanga ndetse na bamwe mu barwanyi ba FDLR abamayimayi abacancuro FARDC ndetse n'abandi bose bagakwiriye kumva icyo M23 isaba ndetse kandi ibiganiro bikimakazwa n'inzira nyine ya diplomasi akaba ariyo ihabwa amahirwe na diplomasi ku byo gukemura ikibazo kuko aho kugira ngo ikibazo gikemuke kiragenda kirushaho gukomera ndetse kandi ugasanga FARDC ari ikomeje guhombera mu bikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye nyine ikomeje guhanganisha FARDC na M23 kuko uko bigenda bigaragara n'ubundi ni M23 ikomeza kugenda irushaho gutsinda intambara zigiye zitandukanye tukagikabwaho ari nayo mpamvu abaturage bavuga ko Tshisekedi uwitwa umuyobozi w'abaturage yagakwiriye kureba agahinda kabo akareba ibihe by'amage bari kunyuramo akareba ingaruka bari kugirwaho kubera intambara yagabwe nyine ku gihugu cyabo nayo mu Ventura yo yahagurutse ubwo ari abanyagihugu bagomba kwitabwaho nabo bagahabwa agaciro kimwe n'abandi bagasaba ko Tshisekedi rero yakwemera bimwe mu biganiro M23 ishaka ndetse bagashyira umukono ku masezerano bigatangira kubahirizwa ariko intambara igahagara yego birumvikana kugeza ubu ngubu hari zimwe mu ngaruka zatangiye kugaragara ndetse zagiye zigaragara mu bihe bitandukanye ingaruka z'uko FARDC iri gukorana n'imitwe yitwaje intwaro iyo ngingo abaturage bo bayivugaho icyo babona igisirikare cyabo cya leta gifatwa nk'abari igisirikare cy'umwuga kiri gukorana n'imitwe yitwaje intwaro yagiye igira uruhare rukomeye mu kuzengereza abaturage ibabuza amahoro muri rusange abaturage iyi ngingo yo gukoresha imitwe yitwaje izindi ntwaro muri iyi ntambara abaturage b'abanyekongo nk'uko bazwi ku ruhando mpuzamahanga bazwiho kudashobora kuruca ngo barumire cyangwa se ikibazo kibabangamiye ngo babe batuza bakihorere ahubwo n'ubundi bakomeje kwibasira perezida Tshisekedi bamubwira ko yagakwiriye kwirukana iyi mitwe yitwaje intwaro nk'uko Christophe Lutundura umuyobozi ukomeye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari mu miyoborere kuri uyu munsi ndetse no muri politiki y'iki gihugu bavuga ko kugira ngo byibura igihugu cya Kongo kibe cyagira amahoro nuko FDLR yakwirukanwa ndetse kandi ADF nayo ikaba yasubizwa muri Uganda bakagirana ibiganiro n'aho bakomotse FDLR ikaba yasubira mu Rwanda ndetse na ADF nayo ikajya muri Uganda ku buryo bwo kugira ngo byibura umutekano w'abaturage ugaruke ngo kuko iyi mitwe yitwaje intwaro ari nayo igira uruhare rukomeye mu kuba abaturage barabuze amahoro iyicwa ry'abaturage kwamburwa gusahurwa n'ibindi bikorwa bya kinyamaswa bigenda bigaragara muri iki gihugu ari nayo mpamvu ubona ko abaturage batishimiye umwanzuro ukomeje nyine gukoreshwa n'igisirikare cy'igihugu ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kwemerera ko imitwe y'inyeshyamba ikomeza nyine gukoreshwa mu kubijyanye no gushakira abaturage amahoro ndetse ngo no kurwanya M23 nk'uko babigarukaho yego reka tugushimire ubwo urakomeza utugezeho n'andi makuru y'ibikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.